Ubukene bwo muri iki cyaro buratwisa ahubwo se ntabwo. Byihore, ntabwo ubizi. Umuntu arikora nk'imbwa iri kujya mu muyaga. Muri ino minsi ubukene buratwishikira. Nimba mwakemera gutera ikirenge mu cyacu, ariko ni ibintu bikomeye. Sha, nanjye mfite ubukene kandi papa ari umukire, ariko nta n'icyo amariye. Dufite intuza, dufite umugambi wo kumenura. Tugiye kuraza tumenura abantu, mwakemera mwatera ikirenge mu Mani, ahubwo iyo ngingo niyo uvuze ingingo. Kandi mbere uko wari umwajenti sha. Ako kantu. Apu uwo uraza utubikuye twamenye. Nta kibazo. Gutyo byahura, ahubwo muze tujye kubipanga. Hano ntabwo umuntu yabihavugira. Reka wabivugira, wavugira iki hano? Se ko mbona mu rugo ubundi dukize, nkaba mbona ubukene butwishe, kandi mu rugo nkaba mbona nta n'ibiceri bampa, nta buryo twabigenza tukabajya ku mafaranga? Papa wawe ni wa mugabo muremure sha. Uwo nguwo. Wa mugabo, uriya mugabo afite amafaranga, wa Uriya mungu. mugabo nanjye Agomba kuyaduha. Reka mbabwire rero, tugomba kumumenura akaduha ku mafaranga, kuko Gira n'ubundi vuba, gira nta vuba. mariye, nta mafaranga. Aho icyo nicyo gitekerezo Umva wakazanye. ukuntu ugiye Kuva kubigenza. Tugiye kuvuga ko wowe warwaye, wikubise hasi mu ishuri turi gukosora end unit. Ako kantu niko. Ukikubita hasi, none ukaba uri mu bitaro, tukamucira, tugomba kumuca 200,000. Tugire vuba vuba, tugire vuba vuba. Ako se 200 arari make, ariko ntari, reka tubanze tumujye 200, tubamushya ko tugiye kugura inshinge mu Buhinde. Iki gihe ari mu rugo, ntabwo arajya mu kazi, tubikora Sawa. ataragenda mu kazi. Kaze Nitutinda tumuhamagare. azaba yagenda. Kaze Ubwo duhe iyo niyo nimero nama ziwe. buriya. Kaze duhe Tugire nimero. vuba vuba rero. Duhe nimero ze tumuhamagare. Gira vuba, gira vuba. Andika 078. Gira, gira, gira. 078 25. Yego. 36. Cishika, cishika, nimero ndayifite, yari yayimbaye igihe nari nagiye kumuterura imbaho. Ndayifite, okay. Kanze tumuhamagare, kanze tumuhamagare. Sawa, tumuhamagare. Mwana, munsi ninde umpamagaye noneho? Mana yanjye, si uri hagiye kumbwira kuko ndi kumva n'umutima utangiye kundya. Mana ngo ntaba ari ikintu kibi, izina ry'Imana twe noneho napfa. Ibaza baye ari inkuru ese nabyitwaramo? Allo? Allo? Oui. Muravugana n'umuganga wo mu bitaro. Umukobwa wanyu twamukuye ku ishuri, yagize ikibazo, ari muri koma kano kanya. Umukobwa wanyu, si mwe mufite umwana witwa Byamakomari Doroteya? Yigo. Umwana wanyu ari mu bitaro kano kanya, yagize ikibazo, yahuye n'ihungabana kano kanya. Ubwo rero tukaba turi gushaka 200,000 byo kujya mu Buhinde kumushakira inshinge. None se ubwo, none se byagenze gute, byatangiye gute muga? Yikubise hasi ari mu ishuri, bari gukosora end unit, ahita yikubita hasi. Hoya, mbwira, amerewe gute, amerewe gute? Ari muri koma kano kanya. Nimwohereze 200,000, nta yandi magambo kandi. Hoya, aka kanya se? Aka kanya turi gushaka 200,000. Reka Umwana nze wa murebe, reka nze Oya. murebe. Banza wohereze 200,000 tumuzanire inshinge ataragira ikibazo gikomeye cyane. We, kanze ndebe ko nyabona. Ntari bisaba, agira vuba kandi. Yego, kanze ndebe, kanze ndebe. Mwana w'umwana wanjye, ubu se none se ubu ngubu ise we aracyari mu nzu? Papa Doroteya, Papa Doroteya, Papa Doroteya! Mwana we, ubu se we katari kunyitaho, byagenze gute? Mwana we, umwana wanjye koko, umwana wanjye, ntabwo nabyemera, ntabwo nabyumva. Papa Doroteya we, Papa Doroteya! We madamu, kwiyamye ntujye umpamagarira amafuti nk'ayo ngayo, sibyo? Papa Doroteya, Papa Doroteya, ni inkono yawe natwaye.